Mumera z'iki cyumweru dusoje nibwo uyu mwana w'umukobwa yagaragaye mu gasantere kanyabugoga hazwi nko mu mashyirahamwe agenda afashe mu matwi ari nakagenda avuza induru muri ubu buryo. Uyu mwana w'umukobwa yaje kwicazwa n'abaturage rubanda ruramushungera, bamwe bakamuvugiraho neza ko hari uwo yaba yibye amafaranga ngo akaba yamuteza iyi myuka mibi. Muhungu akahita amugira nyina akaba arimo aramutuma ku iwabo nyina hariya ku ruhande. Twamuhamagariza ambulance cyangwa tugahita tumutera tukamujyana kwa Mansira hano ruguru. Hari abamuzi se? Ntabwo tumuzi. Nareba hano turebe. Reba hano turebe tukuzwa. Reba hano ushaka pome we. Reba hano tukore. Ushaka basa pome we, reba hano ushaka. Twa twumvaga yajya kwa muganga. Aribwo bufasha bwafashwa umuntu akamenya uburyo amukurikira. Yamodoka yaturage mutware. Akeneye gusengerwa bitewe n'uko urabona hari ibintu uri kumvugira mu matwi bijyanye wenda nk'imyuka mibi. Uri umunyamasengesho se? Oya, ntabwo ndi umunyamasengesho, n'inama naguhaga. Inama naguharaza. Inama naguha. Nuko we wamufata ahubwo akakubwira aho ataha ariho, ugashakisha uburyo wowe wamugeza ku babyeyi be. Ukamugeza ku babyeyi. Amasengesho uko yahereye kararira azamutse arira ameze nabi, ntabwo ibyo yigize. Mukaya gatoya kabisa azamutse ku mashyirahamwe arira ageze hano bimufatiye mu matwi, ariko akeneye bamufasha gusengerwa kabisa. Cyangwa bamuroze. Bamuroze iki? Amadayimoni. Amadayimoni. Ari yose yamufasha se ubundi ari. Nawe uramye ko ari amadayimoni? Njye ntabwo mbihamye nyine, ariko amadayimoni abaho bashobora kuba bayamuterereje. Mu ntege nke ze z'uburwayi yavuze ko nta muntu n'uyu n'umwe yibye, asaba ko bakagombye kumuha amahoro. Mwambabariye ko muri kunyongerera umutwe wundi. Mwambabariye ko twumvikane nta muntu n'ibya amafaranga. Ibi byaje gutuma duhamagara imodoka y'umurenge wa Kimisagara, ariko turebye mu ishakoshi y'uyu mukobwa dusangamo telefone ngendanwa. Duhamagaye nimero yaherukaga kuvugisha dusanga ni nyirabuja umukoresha akazi ko mu rugo mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kimisagara, atubwira ko agiye kohereza umumotari akamutwara. Umukobwa witwa Ngabire ararwaye cyane, ari Nyabugogo, uramuzi? Abiwanje. Abiwawe? Ikibazo cyo kurwara agafata mu mutwe agasaka cyane, wari ukimuziho? Oya. Arahagana hehe? Turi hano kuhunda mahoro, niho ndi. Reka mpamagara umumotari aza mujyane, kuko njye ndi ku kazi. Uyu mukobwa ukora iki ubusanzwe? N'umukobwa wanjye akora mu rugo. Reka mpamagara umumotari azamutware mu rugo, nanjye ngahita turahurirayo. Ariko uyu mumotari atarahagera, imodoka y'umurenge yaje kuhagera ndetse n'abanyerondo uyu mwana w'umukobwa bamutwara ubwo. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo twaje kongera kuvugana n'umukoresha w'uyu mukobwa wari ufite uburwayi bw'amayobera, atubwira ko yajyanywe ku bitaro byo kwa Masera akitabwaho n'abaganga, ngo ariko akaza no gusengerwa ngo kuko ari imyuka mibi yari yohererejwe. Kagiye kwa muganga bamuha parasitamoro baranamusengera nuko arakira. Yari imyuka mibi bari bamwoherereje. Ari gukora akazi bisanzwe, byarakize. Ibi uyu mubyeyi abitangaje mu gihe hirya no hino usanga hari abahakana ko nta myuka mibi ibaho, mu gihe abandi bavuga ko uko isi igenda ihinduka abagome bagenda barushaho kwiyongera, bashimangira ko rubanda rwakagombye gutungwa n'amasengesho mu rwego rwo guca burundu no guca intege abakonikoni basekibi Satani. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.